Menya neza ibyo uri kumukorera ni ibyo kuko. Ese wowe? Menya neza ariko se, menya neza. Wose wandeka, ariko ko nanakuzi. None se wazi icyaha ko muzi asemera neza? Ese wandeka? Mu nzu yande? Mu nzu yande? Nzahora nshaka sinabikubwiye, tubikore urebe niba ngiye kukumanzura. Se bavuga uri imanzi, ngiye kukumanzura. Turakoresha agakingirizo. Kiki se? Ushyire hasi ntundangirizemo. Mwese zuzubaye iki? Samwanya wanjye ngo ubuneze ngo ngiye ubushyuhe ngo nameze nabi. Se master wawe? Eh? Ubaye iki? Ibyo ni ubundi biki wigenza? Ku mwana. Eh? Ariko se umva mubaze. Eh? None se byagenze gute? Kamusubiramo neza umbwire. Rega master, ndarwaye. Nibyo se? Urumva. Ariko se wigenza? Se ubu utandambitseho amaguru ntabwo, okay, ntacyo ngaho gira gutya, ariko nturenze aho ngaho. Urumva? Ntabwo narenza. Ibi ni ibiki? Ni amaraso? Reka reka, ni ubwoya bw'insyo. Ariko iki gikasi kiratyaye. Uri ishyano, ujya kogoshera mu masaka. Ubwo se cyaza kuba ko baretse nkwereke. Umuriro byo guhora umbeshya ngo urankunda nta n'ibikorwa. Tukubu ikibazo ni ukuri kunjyana n'ahantu utazi. Oya se, ntabwo mazi, ariko baratugira bate se? Wowe ngwino tugende se, ntabwo dutinda se. Sinabuze ko mba ngukumbuye sha, ngwino. Tugende sha, ni akanya gatoya, ariko nicyo uba utabona. Nizere ko tutari butinde. Ntabwo dutinda se, nta nubwo uba ubona wowe ko umuntu aba agushaka. Ngwino, none se batugira bate hasi? Ubundi ubona icyo uba utabona, ariko nkoraho ubundi ufite ikihe kibazo? Ubasha kubona ijoro. Ngukumbuye Kubera ubwuzu wawe. Uzi ukuntu umeze neza? Umeze neza cyane. Ariko nawe umeze neza wallahi. Mu nzu yande? Mu nzu yande? Oya, oya, ugume gutyo, ugume gutyo. Mukaza rero, mukaza hano iwanjye, iwanjye, iwanjye. Ntabwo unzi. Niko ubundi ujya kumukorera urabinkorera, urumva? Mera neza. Ese wowe? Mera neza, njyewe iki aha ni iwanjye, sibyo? Mera neza, ibyo uri kumukorera ni ibyo kuko. Ese wowe? Mera neza ariko se, mera neza. Wose. Hanze se hasi iwanjye, aha ni iwanjye, urumva? Wandeka, ariko ko nanakuzi. None se wazi icyaha kose ni iki? Aha ni iwanjye. Ko muzi asemera neza. Ese wandeka? Mu nzu yande? Mu nzu yande? Sinagusabye imbabazi? Imbabazi se? Erega urakora ibyo n'ubundi wari kumukorera urabinkorera, urumva? Ese ko twari tuje kugama? Eh, nakanganya ngo nugumye nugame. Waretse. Kashana naye nugame, nahise no kugama. Ese uri mu biki? Suri iwanjye se? Shana wigira umwana, yego gusiga urabona koko nawe ha, yego gusiga wabaye byo. None se reka mubaze, ubundi gahunda ni iyihe? Si gahunda ntizibona ko ari ku buriri. Ese watuje sikuru? Ase ubundi. Ese ubwo basi wambabarire reke. Mubabarire se, mubabarire bigende. Ese urabona ari serious rero? Mbabarira basi tubikore basi nka tubiri twonyine. Ariko Zuzu, reka nkubwire, uzi ko ndi imanzi, ni ukuri sindasamba nawe na gato. Wambabariye ko? Ngo? Wambabariye. Really? Sibyo? Okay. Okay, nta Basi ntari bidupanga undi muntu. Okay, oya, basi niba uri imanzi, basi ndakwigisha. Ntabwo si cyane, ntabwo uri isugi ngo ndagusugira. Uri imanzi, ndakwigisha, basi ndakwigisha, ngenda byikorera. Ase wambabariye koko, njye ndi imanzi, nta Si nubwo imanzi, ntabwo ndi bukwigishe. Nta nubwo nzi kubikora. Basi Nubwo nkorezaho, ndi kwaka man, siko umeze. None se Wallahi mbabarira. Wansobanuriye na bya bindi ngo gukubita ngo hakaza amazi? Ukunyaza? We urayikuramo cyangwa uze kuyimeza nyifatire, ngenda byikorera. Ni ibintu tugira gutya nyine bikizana man. Ngiye kukumanzura, siko bavuga uri imanzi, ngiye kukumanzura. Sinimuka wajya kukumanzura muwe cyangwa wambeshyaga. None se basi wowe uri isugi? Ikindi si usohotse bararuga. Meze nabi, wantu mbabarira. Zuzu, wambabariye koko, nanjye ni ukuri ndumva mbishaka. Nyine Ariko do Nshingiye napfuye mbabarira. maso. Mbabarira. Nese Zuzu, ubaye iki? Samani wajya ngo ngishyushye ubushyuhe ngo nameze nabi. Ese ubwo wankoresheho kwera imba basi rimwe ryonyine? Teguye Zuzu. Ndanishimye. Sibyo, njye ngiye kugukorera umuti. Ese kare hose wamurezi wigize umwana. Kuramo, kuramo, kuramo wana, kuramo kwanza. Nshaka ko Mbega umujyamo w'amafuti, use kweri ko wankoreye ibiki? Yewe ndagana yisiriye kweri. Mbega mbega mbega, siko wagiye ntiyari yanzubaje wallahi. Simanda nditera akanyamerika se ko bavuga izina rya danje. Kuko ku muntu nkunda kuko bazi yanabaye akanzimiza n'umuriro koko. Bite ko mwicaye ahangaha ku gipangu cyanjye? Reba ukuntu bwiyambajwe n'icyo hano ku muhanda. Master, ni ukuri rwose. Aho impagurukiraho to, hagarara aho ngaho. Master, se master. Wicazwe neza se, toka, nta soni. Wicare neza, wicare neza. Reba ukuntu bwafu tibiriya. Yewe, ubundi izi nifomu ninde wababwiye ngo muzigabanye? Ahubwo master. Waje ku ishuri wambaye inifomu ireshya itya, eh? Ubundi iyi shati ni uku nguku, ni uku twazidodesheje zingana. Ahubwo se Ninde wakubwiye urabona ngo iyi shati akiyinywera? uzisubizemo? Ubu urabona akiyinywera koko? Eh? Mwagiye mutugirira n'impuhwe. Kiriyo toka satani, banza ufunge iyo shati vuba, funga vuba nonaha. Reka mbe niruhukira ku ishuri, se n'ejo nawe njye. Wagakobwa we, ntabwo uragenda ntampaye nka nyagasani. Ibi ni ibiki ndeba ahangaha? Se master, wabaye Eh? ubaye icyo? Ibyo ni ubundi ibiki wigenza? Ku mwanzi. Eh? Ariko se umva nkubaze, Eh? None se byagenze gute? Kamusubiramo neza umbwire. Reka master, ndarwaye. Nibyo se? Ndarwaye. Ndabyumva urarwaye, ngaho umuntu wicaye neza mubwire, wicaye neza. Neza gute? Urumva se ubu utandambitseho amaguru ntabwo? Okay, ntacyo, ntacyo, ngaho gira gutya ariko nturenze aho ngaho, urumva? Ntabwo narenzaho. Nese ubaye iki? Master, wajya uba umuntu mukuru n'ubwo bugira bw'ubuzima. Oya, reka ubwoba buri nyine. Urabona ko hari icyo ntwaye. Oya, reka uko ugiye gukora ibiki se kandi? Eh, ugiye gukora ibiki yewe mwa? Se watuje, tuza wowe. Sibyo nakubwiraga? Mva rwose. Master. Umva, umva, umva. Tibera nuko kwimana mana nyagasani, ariko noneho si abantu, ndibira, ariko se noneho mwasaze? Twasaze se tutasujwe? Mwasaze, kagiye kwiyambura. Master. Kagiye kwiyambura. Hano iwawe harashyushye Eh? cyane. None se ko njye numva hadashyushye, niyo haba hashyushye kandi ni iwanjye? Wabyumva ute se master? Eh? None ni ibi ngibi yari arimo aragukorera? Ni ibishaka. Ushaka ubundi uba wigize ibi. Ndibira, eh? Ese ubundi master wakuyemo runo rukoti? Ndibira tu. Uyu rukoti. Ariko noneho mwanziye, ni abazimu banziye, murimo mumbangamira. Ikihe kibazo? Kuko murimo mumbangamira. Wumve. Ako si tuka. Oya. Umva mbabwize ukuri, ninde wabantumye? Eh? Tuza master. Ninde wabantumye? Witumye ntawe adutumye. Eh, kuko toka satani ombese. Se master. Imisigati iyi ngiyi yananiwe. Uzi ko kinkanze. Erega birikanje n'isoni. Ese wowe yagiye uherayo. Reba umusigati wanjye gitumye nanawutu. Uvuye hese ko twe twakubuze? Ese urabona mvuye? Ndabizi icyo ngicyo nzi ibyo kivanyemo. Nese icyo uzi ko gikora iki? Sobanura. Nararumbije bebe. Ahubwo ziriho zirandya sha. Umva ni hatari. Ubwo wasanga uraho utarogosha. Ariko reka nkubwire. Ndi kogoshera hariya ruguru. Nari nicaye mu bishokoro. Niba ahubwo ntikase n'ibintu simbizi. Hariho warandya shawe. Cyangwa wanitemye. Ibi ni ibiki? Ni amaraso? Ureka reka ni ubwoya bw'insya. Si wowe ugahambirwa we. Iyo ukoresha urwembe ukareka gukoresha iki kihanya cy'umukazi. Nyumvira Jojo kweri. Shawe uzi kuri ikiwerewere. Urwembe muraruzi. Uzi ko iki gikasi nakibye master mu biro. Noneho baratwicira icyo noneho yibye n'imikasi baze wakataga ibipapuro agiye kukatisha insya ni ukuri. Waje komera aho ngaho. Aya masaha naho kuba mwicaye aho ngaho. Mugaruka ngaho, mugaruka. Ngwino, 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 ngwino. Mwicaye aho ngaho. Master, ni perefe wari waduhaye uruhushya. Ngo gushorerana se ngo mugende wiratanga umusarani, atanga umusarani, atanga umusarani. Mwese murwaye bimwe. Ngiye kariya kawunga tumaze iminsi turya mu kigo gatuma ntajya kuri toilette. Ujya kuri toilette wazakaretse se? Kandi twari duherekeje uyu nguyu urwaye. Ariko iyo umuntu atarabagira ngo abafashe, mugira ngo mwicara musonga. Icara hanga. Ubwo se cyaza kuba ko baretse nkwereke.